kurera abana bihuye no kugira umwanda mu nzu harimo isuku. Yakubwira ko inzu ari buyibone yizewe. Byambwiye ngo arayifite ngabo ngo ndamuha. Oui. Tubyihorere da mwitaba abo mushatse. Ase mva nkubaze. Ahantu ukora nta kuntu wanyeranje ushanga njya nkirira nkanaryama nijoro. Nta nzu zo hanze mugira. Hari ikibazo se shangeho umva nkubwire niyo wamubwira ko ari mwene wanyu uje kugusuza gusa se hari icyo ubipanga umbwire ngeze ko igihe cyose mba mari. Umva rero nkubwiza ukuri ikintu cyatumye guhamagara guhera kare. Mfite ikibazo pe urabizi iyi Kigali si iwacu umuntu aba yayijemo ashakisha ariko nawe kamushakisha nabi. Nari nabuze ukuntu mbigenza navuye kwa bakorodina twashwanye. None ndakabeshya ngo bankuye ngo mimpyiko ngo bamanga amafaranga ngo agatabo ngo ibintu byinshi ndakabeshya. Ariko kabigize seriye gatangira kubaho ko abantu bakorana gakorera gatangira kwigira akantu kahatari. N'ubu ngubu nandukanye nako kigize nabi nyine ngo kazi kwizo miliyoni ngo kazazibona nk'uhagura inzu nkabana nako. None ubu nabuze naho mera no kuri kwimana ngo njye kumubwira ko ibyo bintu byose mba mubeshye. Wamba bari ukangira inama koko. Ako ntukigire intungane nawe ngo kabi. Ko nzi ko ubugoryi tubuhujera. Nta kibazo. Yego. Ejo sangahe basi uzambikira ibiryo nzazumeho. Ariko umva nkubwiza ukuri utabumbwiye ngo uzangira inama ejo turi kumwe ukaba ugiye guhamagara Korodina ngo umubwire ibintu byose ubidobye. Sawa Yanjye kuje nuvuge. Hanyanyanyanye. Di anti wawe ntabwo wazajya umenyera bingana kuriya. Nta n'isoni. Kubera nagusohoje. Akubura no wibagiye ibintu byose umaze iminsi nkorera. Ese nakoze. Akubundi uterwa n'amashitani ufatwa n'ibi. Ukuntu ejo bundi wamenyerewe ushinze uhagaze hariya ntabyo wibuka. Karangiza akakamenaho n'amazi. Izina rya Yesu abazimu bashye mbatwitse mereye ikuzimu mbohereze mu nyanja kamuriro n'amazuko ngo nguki toka satani mu izina rya Yesu. Ngiye Korodina bakora ibyo bintu. Nimba warabaye umutekamutwe nimba warabaye igitsimbi ntabwo nakora ibyo bintu ukunze iminsi maranye nawe natinyuka nkagusukaho amazi. Ahubwo ni dorori kubera twese turi inzovu ariko twitiranye. None wowe na dorori no kuvuga ko nasi kubatandukanye. Ntabwo ibyo bintu mbese ntabyo nzi wikomeza no kumbeshyira cyane igendera. No kuvuga no kumindi uyu musazi. Subwo we nagusukaho amazi. Mubwire ikintu. Mubwire iki? Nyine reka nkubwire ikintu kandi ngirira ibanga. Vugishwa gira vuba vuba. Nyine mfite uburwayi ari igihe
ibintu biza iyo nawe imiti yanjye neza bikamfata nyine bigatuma nkora ibintu ntazi. Ubwo byari byamfashe bituma nkuswaho amazi nuko ubwo nari mfite indobo mu ntoki binkoresha nyine bitewe n'icyo gihe ndimo. Ariko nanjye mubaze iyo mbese ufite amanyanga ubona imitwe yihuse yo kuyitoteka. Ntabwo njya mbeshyura bizi, niyo mpamvu uri ubona kenshi nkunda guhora nsenga manyira mbwira Imana inkurireho icyo kintu ndibagirwa. Iryo senga ryawe rero ahubwo witwaza iryo rikoca gukora ayo mabi yose. Kankubwire umva nkubwire kuko uyu isaha no y'umunota mfite uburenganzira bwo kuhita nabona uko mwerekana ubonye ko mukuru wanjye yaje ubu none nanakwirukana nani gose. N'ukuri kw'Imana mbabarira ndagatwika kana Yezu ntabwo nzongera ni imbere y'Imana. Mama yirwe iri aka kamwe mu buzima ntabwo nzongera ku buryo agasuzuguro kawe kari buhite gashira. Ntabwo nagusuzugura mbishaka ubwo mu mutwe babwicuritse. Umva nkubwire rero muhaye iki chance imwe yonyine itagira iya kabiri uzongera kumenyera. Claude uzongera kumenyera zagusohora hano umva nta n'ivumbi riri gutumuka. Ntabwo nzongera gusetsa imbabazi. Ubu kuzajya unyubaha bimwe bikomeye. Nzajya mwoza n'ibirenge yemwe nabyo none ko ngufura amakariso. Hako amakariso yagize intwaro uri kumva ari amakariso ari ikintu kirenze. Ntabwo nzongera. Nibwo bwa mbere wari uyameshe. Ni ubwa mbere uko ngana uku ku myaka yanjye ntari myinshi. Ni ukuvuga ko nakariso ujya wambara. Mfuriza zanjye se mfuriza abandi bari no mu mihango byabo nkabifura ariko kubera nitonda ndabifura harimo n'imihango yawe. Umva nkubwire uzongera kumenyera. Ngarenga nakubwiye ngo ugomba kunyubaha uburetse ubu ninjye nawe. ikinini ba ariko noneho ko ukinguye kare byagenze gutera ariko ntujya unahinduka wowe ni wara be karibu yambi ni kabagare ikumba gusa neza te ntabwo kuvuga ukuntu rero ushobora kuba wazi umeze utese shaka binari ngukumbuye ku rwego utabasha kumva amakuru y'imyaka akayobotse iyo nzobe umva ukuntu wabaye keza umeze utese nawe shaka kumbwira ngo ufashe neza nanjye nazanye nyasha karibu sheri karibu sha nari ngukumbuye ntabwo wabyumva pe kuri nanjye ngukumbuye imyaka myinshi andi makuru ufite isawa. Hanyuma ujya ubona ibintu byo guhimana bizarangira bite? Uzageza hehe ugihimana? Nese ubwo hafi amezi 6 urifasha usize imodoka idafite contact uba wumva bizagenda bite? Yarangiritse. Ubusi bundi uba wizeye bateri yayo. Imodoka imaze ayo mezi yose nta muntu yatsa. Amapine ibintu byose byarangiritse. None se ntabyita gahimana ubwo niki? Umva ibintu ni bibiri. Hari ukuza ukayikura ahangaha cyangwa se ngewe nkayiha breakdown. Ntago nkeneye gutunga ibintu mpamvu utagize icyo bimaze. Wowe uzaza cyangwa ubireke uri mukuru cyakujyanye ntago ari ngiye wakujyanye. Ubwo nubona ari ngombwa uzaza cyangwa ubireke. Ntago ubundi ku kibazo cyo gutura ubwo ndi ku kibazo cy'imodoka. Ngo umva ntukajya untesha umutwe. Stress mba mfite zo kurera abana njye nyine zirahagije ntago najya gushiraho n'izawe. Umuntu ungana nawe nk'umusaza se ubwo bumva nakwirukaho ngiye bigakunda. Mbabarira nibyo nakubwiraga sawa urakoze. Korodina urimo urajya hema? Korodina
ariko Korodina no gutekereza ko umuntu aba atameze neza. uvuye he waraye he wambwera we Ubusoyobowe yuko nagiye ngiye kwipfukisha. Gusa kuki utanahangayitse uvuga uti ko yagiye kwipfukisha none ubu nibanamutonetse agapfa gahwera. Ako uzi buribwe. Wawe uzi gutanga impyiko yawe. Hejuru yo kugira ngo njye nawe Korodina tubeho neza. Aho Korodina. uzi ukuntu bavuga ngo noneho uwahekwaga ari kwigenza. Nari kuguhamagara se njye nari ndiho hindukira rebera mawe reba. Uri kubona iki? Uri kubona iki? Nyirurugo yaje uvuga amashitani uhura nayo era n'imodoka ye. Ndayizi. Ariko nakora beza genda were kuninja iyo waraye genda wongera usubire. Nose ndabahone Korodina. Uko baho ndabizi genda usubire mu bihuru nanjye hamari nahari. Kubera nuko ujya ukora ibi nuko ujya afite amategeko. So wavuze ko ndi kirara uyu mugore ni ntabwo ngiye twabana rero ugenda hurara umunshakira akazi simbizi ngana kujya ngo kutasesagura ngiye nabahantu ntarye mishyushyo nabaho ahubwo se nanjye nahari wabaho Korodina. ngayibazo oya wowe udahari se ngende umugabo wa cyangwa twafatanyije amara yo mu mara. Uyu mugore nta n'ikintu kizagukorera. Uyu nguyu niyo wamugirira neza bwacya akakubwira ngo yatangiye kuniga Tinyimana. Akinjira haninjiranya n'umunigo ubera nabanje nyene ndamusuza. Ngewe nza hano rero naramunize niyo mpamvu bura nawe yakunize. Yaravuze ati kira kinsi gisomo nanjye ndayambaniga mbere. Koko ugeze kumuvuga ugize umwuka kandi ujuniha. Genda nakazi kawe baye. Nose Korodina ubwo biragenda gute? Na telefone ufite. Basi nubona yaryamye cyangwa hari ahandi hanagiye umamagare nzengiye nukuri ndashonje. Urye se nge ndikurya. Ngo nukupimanga ibigeze yazanye akantu k'agakombe. Bakamwe wacu ka kiyasi bapima mu munyu wijana. Ubu urimo kurya ibintu bipima. Ndakamfata mbabarira. Mbona ko ndara kabiri ndaza uko wabonye amombe. Ni byawe sinzi. Nitese ko wavugiraga hejuru. Kuki utamwinjije? Ni umumama ugeze gufunguza. Rero afite ikibazo cy'amatwi bisaba nyine uvuge cyane. Niyo mpamvu abusakuzaga mvaga muri ubwo bimeze nk'abari gutonga. Bisaba kuvuga cyane nambwaga yewe ejo baragufunguriye nabindi. Nimureka akinjira se? Kandi ejo njye yaramufunguriye nabwo yaraje aciyemo umunsi umwe numvaga ndamubwiye wenda acishemo inyuma. Ese yimureka ko atari wowe uhaha. Nawe ugena ibitangwa n'ibidatangwa. Banageze ubwenge Bwo kwimana se? kandi ejo baramuhaye Mabuja. Tugende ngo amafaranga ugiye kungurira fanta. Umfashiri nkubwiye ko ibyo ntinde kubyumva naba nkubeshye. Wabyumva ndumva bikiri mu nyine naye najya ngira ngo ndikurota. Ndakubwiye ngo Lydia naramubwiraga Lydia reba abantu bakozi n'abasazi kubasigira abana ntiyumve pe. Lydia na Lydia bidashaka ko afite ikibazo aho ntabizi. Lydia Yego enda hano zana intebe zo wicare hano tuvugane ihute. Bese niko byangendekeye pe. Ndumva worohewe n'uruva ibaze ko nageze kuri level hamwe nafashe ibintu ndavuga ndagiye. Ugasiga Ariko abana banjye natekereza gusiga abana batoya kuri ibintu twumva hano ni ibiki? Ibiheze. Abakozi kurwana ibintu bidasobanutse ni ibiki? Kose nawe uko ubyumva bidasobanutse nanjye niko mubyumva bidasobanutse. Gute se kandi uba muri rugo? Umva ibintu byanga rwose ntibi wamenye ibyari byo. ariko narabikubwiye Lydia narabikubwiye ku munsi wa mbere. Wowe uko wari uhari wabonaga bira bintu wamenya ari ibiki. Ako se niba nagusobanuriraga nkubwira aba bakobwa n'abasasi ndagusanira kuvuga Korodina uyukori hano yakoze ibwanjye. Dorori we twarabanye namucumbikiye kera. Ibyo bintu narabigusobanurira ntushaka kubyumva. uwo Dorori aba hano Ubwiye akamubwiye sinjye nari kumenya ibyari byo. Uriya mukobwa yaje ngo avuye mu ishyirahamwe. Handi twe twamagaye dusaba umukuru. Ngiye nari kumenya ngo yavuye ngo ku mushuti wawe ngo Mandela yakubwiye. Nese ubona ari kumenya ukuri kuko umukobwa we yaramwihakanaga. Hanyuma se aho ubiboneye ko ibyo bakora bidasobanutse bikoze bire bahinduka umunsi umwe abari muzima uwundi bikaba ari ibisazi. Rero kumenya ngo kumenya urugo baranaruhambyemo umusazi nkaba ntabizi. Ngiye rwose umva muhamagare Korodina mu maze ibyo bintu rwose nge ntabwo namenye ibyari. Korodina se kukagiye ngenda kuvuga ngo gusanga bamwemiye koza ariko Lydia we ntago bigeze bagukubita.
ejo rero yamenye igikombe azi kariya kantu kabarusha imbaraga ko mba rumva mu gatinya yewe baranteraniraga ari babiri. Korodina kanako Ubundi se bamenya bagiye. njyewe reka nkubwire Nabwiye ngo- igihe maze ntari hano Gusa isomo njye nakuyemo sheri. Njye nimbyara. Urugo rwanjye ruzajya ruba rurimo akamaro. Kuko abakozi bari hanze aha nimba ari abasazi ntiwamenya ibyo ari byo. ndumva none ari abasazi ndabona nanjye ko bigiye kugenda pe ugushaka kamera nk'ubundi ntazabye nabamara wari uri he ubundi gukora inyuma y'igipangu Icara nyine. Icara usobanurire mabuja wawe ukuntu mwari mugiye kunyica. nko kwicara Ibaze ukuntu uyu mwana ari umugabo nuko ukabona kiteze n'ibiguti ukagira ngo ni akaruko. Ibaze ko nanitse umwenda umukiriya ampamagaye ngo urambukeho gato naraje nsanga bawinitse ivuga barafashe indobo baranyambika mu maso bamenaho amazi umva ese uyu nande se nicyo mbaza ko numva uri na Dorori Ahubwo yewe se Dorori Mabuja. ninde oya wowe utekereje neza kereka dusanzwe tuziranye mu bundi buzima kwa kundi bavuga umuntu ari Ariko ubuzima aba Doro, yarabayemo wajya utinya Imana. nakumenera imyenda cyangwa nakwambika izo ndobo Doro wajya uti wakoze iwanjye cyangwa nagwa wakoze Yeze nitwa nuko n'umusazi Mani mbabare ko mbivugishije ukuri ntabwo ndi Dorori Korodi tinya Imana Dorori ni wakoze nde? iwanjye cyangwa nagwa wakoze aho da dore naramukingura umunsi wa mbere ageza dore ubundi ukuntu byatangiye nyemvugisha kuri nk'umwana w'Imana n'ubundi nzapfa kandi nzasiga Ariko ukuri Lidi- kwisi babaretse Mabuja mubwire nanjye mbabarire mvuge nk'uko yavuze ndakumva nyimukingurira ati we kakana kiwacu twe duturanye kuva uri umwana bavuga ko usa nka Bikira Mariya ngaho nanga no kumukingurira ataba ari umusazi wenda uzi gutwara imodoka ubwo abahamagarira keza koko ariko wowe wari waseka ibintu byabaye aha ahubwo njye nuko ntari mfite telefone nini ngo nyikubwire arabeshya ndabivuga ko wazanya wa mwana utarengeje imyaka 18 ngagusambanye polisi zikaza ndabivuga ariko kubera ngira ibanga ngenda ngo ntabwo polisi zahuruye hano babaze Kamatamu hariya duturanye uriya muzamu yitwa Kamatamu tumuzane muzane ndabaza Mabuja ngiye gushyira ukuri Nimba ukora muri hanze, RIB, wowe bivuge. uhora wiyoberanya Lidi wabivuze urumva arangije uyu mudamu ese ako gatoki gari gusobanura iki uri Akahe kwigira gatoki? wari ibyo baziranye bo nako ese ntabwo ko wacecetse ko wacecetse Hanyuma komeza Lidi uvuge. ibyabaga byose ntabwo wari uhari njye mba numye ndakubaza komeza uvuge we ntabwo wageze aho ubwaho ukagenda ibyumweru bibiri wasanze abana cyangwa urwo bimeze nabi wasanzwe ngiye guhotorwa n'amasengesho muransenge urugo rwanyu ntanabazi ariko nkavuga ni kubera uru rugo uyu muntu yazanaga abagabo Mabuja Uwiteka yagukoze ku maso yazanaga abagabo hano wowe ubundi ikintu twapfuye cyose ni uko yazanaga abagabo ukansohora ngo abana bahame babareba Yego, bavuga ye. ntabwo nsohoka abana ye. buno muntu nubwo namuze ibyo se bari wawe hari igihe namwimye urufunguzo rwa rida nkubita urushyido naha mfite ikintu biba hano njye ngo wasizeho abantu ku rugo rwe cyangwa ari yunguye aritonda imyaka yose twabanye kunzi inshuti yanjye kunzi ubu kuko uranzi unzi ukomeze Nagakuzi. mfite ubushobozi bwo kuba nakwishyura na rogi yaratangiye aha mbamubwira akandi kantu yahise avuga oya ceceka nanjye mbivuge ariko wacecetse wamubwiye nanjye ariko akamisha ikintunguye utangiye kumva amagambo y'uyu musazi buretse ngo uriho ikimenyetso simusiga mwese nabahamagaye kugira ngo umva rero ngiye mwibwirira ngewe muri kwanga ko mvuga ngo ntabwo ukuntu yazanye nakwizera intebe ko ibintu akajya byose. gusebya ahamagara umugore bahariye mwumva nk'uyu mugore arahangwa no kubona ibipangu mubanza barakeye ngo mugabo ntakihaba ngo reka nzane intebe zanjye n'amarido ubwo mva byose we yiriwe umusebya ngewe nkavugana uyu mumama afite impamvu ni umukire Ariko wowe se ukavuga ngo Lidi, ngo ni imbobo ngo wowe kuva muri wacecetse. abakobwa ngo hari n'imbobo iyi ngo muzanye uri n'umukobwa ngo uri indaya ngo ugize imana umugabo agukura mu kabari ngewe rero iyo mushatse kunsembura ndabivuga namugiriye ibanga hari n'ibindi navuze ibindi se byo nabivuze ukuntu yambara sitiringi umva hariya rero imbere ngiye y'abana mwibwirira ikariso ikariso imbere y'abana ikintu kimwe sibyo nimba uri kumva iby'uyu nguyu nta kibazo byumva sibyo ariko nakubwiza ukuri uyu mukobwa yakoraga ngaho nyuma kandi nawe utabyirengagije igihe mperuka kukubwira ko mfite umukozi ni uyu nguyu wakoraga ngaho hanyuma aza hano atese ndabizi si uko yahageze ko uwacyagiye unyohereza naje ngasanga niwe ungingurira igipangu hamagara nyuma korode yaho mushyira ngaho hamwe nkajya kubona nkabona na Dorori akoramo niba abakozi babiri wambwira umudorari n'indi ariko ako se Dorori ntabwo umwibuka ibuka wa mukobwa nakoresheje nkubwira ko yitwa Bebe Niwe wahinduye izina. izina y'Inyamirambo ariko Mabuja nawe nimba ari ubwitonzi nimba ari ukuntu mbona witonda akaba ari njye uhora ubwira nabi gusa wagera kuri uyu ukitonda wowe urumva ibyo bintu byahurirana
ngo aba dorori ngo yarabakohereje ngo nkora iwenga ibiki ahubwo mbona muri abakire bagushakira amafaranga bakujyane bakurebe mu mutwe ngaho ngo doro ngo bisobanura ngo doro ngende dorori undi mwanya ndi korodina reka nkubwize ukuri Mabuja reka njye kwirebera abana none si ibintu muri kubeshya Korodi nyuma y'ibyo wankoreye utazabyutsa kamere yanjye nkakubahuka imbere ya nyoko ese mubyeyi dupfa iki uyu uretse no kunyubahuka tugiye no mu mitsi ntiwanesha urumva njyewe nta nubwo wanesha uretse kubaha Mabuja ubona urigi njyewe uretse kubaha Mabuja ahubwo reka nkabazanira kamera ko mbona bimeze nkaho muri gukina filime yizane rebe ko namunoba njyewe narakubaha uramenyera ibeshya Korodi ntukajye umenyera kuko nakwasa wasa ndariko Korodi wirirwa unsuzuguza abana urangaruka amaso ndagukubita njyewe ntusuzuguza ntari reba iyo uza kubona nk'ibintu njye nanyuzemo ntabwo wakaba uvaga abakozi we ntabwo ari karyo cyavuze ngo nabase uyu dorori Mabuja ngana nabigusobanurire ngana nabigusobanurire uwaturutsehe akase we papa isosegera nakubyaye reba iki ngiyi ntabwo gishobotse kandi dore ntabwo wumva wowe dore ntabwo wumva ngewe uranzi dore ntabwo wumva ngewe uranzi fata kuri imico y'ikigara kupika abagore ni ibibyemba babwi ni nibi ngibi nakubwira ngo wita ku rugo rwawe none reba bano uramubonye ariko dorori none dorori na korodina wawe nawe ndakubonye wowe ki reba ukuntu nawe nyine barakwakira njye barenda kunywa namwe muri kwijijisha buriya nuko mumeze umva ibi bintu nawe babibabwira abantu wowe kubujiji igihe uzahura witwa jewe n'inshuro zingahura bizi narakubwiye menya urugo rwawe reba basaze nawe kubusa nibyo nababwiraga dore namwe barabagiye cyangwa za ndumva binshimishije kubera ko nawe barakwakiriye ntabwo nari nzi ko muri trip kugeza naho abakozi babatinya bose umukozi abakozi bose mwabagize ntabwo nakwizera ko ibi bintu ari wowe wabinkora ntabwo nabyize se wicarishijwe hano ari nde wagwaye kareba maze ntangera guhaga This Derek again.